上啊什么什么上了我说是Karo da oro ka da bara. Ora, esku bi kase. O kamer. Oh, je suis en français. Donc je convoque à le Hungary Oh my god. Itangazo itangazo. Umuntu wese utuye muri aka gace w'umunyamahanga asabwa kwitabira inama ara kuri ambasade y'abanyamahanga. Hey! Kusundi wa vandu yetu cera hanga wa disprobari he nya mla wa solo kolla yalo mafandi sibyana ah je suis en mode party je suis en Paris for jazz yes okay hey Usku bi kase. Ah, karo da oro ka da bara. Oro ita kase. Mukomer. Muraho neza. Nuko twakomeje kubibabwira hari umushyitsi ugiye kuza mu kanya karibu twamwakire naze abasuhuza. Murakoze. Murabona ko ari njye mushyitsi mukuru mwari mutegereje nkanjye watumije aba bantu. Namwe murabibona ko mutari abantu. Twabwira MC wacu akabanza akabakira akatubwira n'ibihugu baje bahagarariye. Ok, twahera kuri wowe ukatubwira igihugu waje uhagarariye ijambo ni iryawe. Shanga shamo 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 Ok, nk'uko mwakomeje kubyumva uyu mushyitsi wacu ni umushinwa. Rero mu cyamuzanye mu Rwanda harimo no kureba ingagi. Ahubwo reka twakire mugenzi we. Je suis en français. Ok, je convoque à le Hungary. Ok, nk'uko mwakomeje kubyumva uyu nguyu ni umufaransa. Akaba yaje kureba ibirunga mu Ruhengeri. Reka twakire mugenzi we. I'm going to go to the car. Okay, nk'uko mwakomeje kubyumva uyu nguyu nawe ni umumasaye yaje gushinga business y'inkweto hano mu Rwanda. Murakoze. Nawe kuko twavuze ko umumasaye yaje mu Rwanda bivuze kubera iki? Hanyuma se muhungu kwa makuru we kuri umufaransa ibyo binyarwanda umbajijemo bikuye. Ayata, nimba tuvuga nyine cyane buryo bwo kugira ngo gupagasa. Ariko nta nagombye gucengeza mu umushaka kinyarwanda navuze none uzuri kumpaza iki ndi kubaza mu nyarwanda umuntu uko kumpaza wanjishwe nge wende mu masaha ibindi bikuza rasimbi mu masaha si uvuga kinyarwanda baho maze kukamenya mu minsi maze hano maze singawe wa mu nyarwanda mu nyarwanda ni wowe yego ko no kuba mu nyarwanda atari bibi ariko sindi mu nyarwanda mu masaha wambwa na macho yinda rero nimba waje hano ugomba kuvuga iki icyakuzanye neza kugera ku mbesha muri aho bose baje hano uyu mwana waje akavuga ishimwe ari nyarwanda wumvishemo amacu wenda azanya gucika umutwe we cyangwa ugacika umuntu uvuga utuma uvuga ibyo bigambo byose uri kumbaza mwikorera icyanzanye kasi bintu byawe kasi ba mato mba rero mubwire reka twere gusereha kuko nimba ari amacu wenda yahagatira akize n'amaherena ku mazuru kugira ngo amenye ko ari icyanyacyo koko ahubwo se aho uvugira ko nari uwo nyawo niye urambwira ngo umumasaye wa nyawe umumasaye agira ibitwi birini turashize none bitumeho na ndetse nkawe utungutu tumeze nk'utwi imikanana yakayinja wa mukaritasi we urahera uvuga ko uri umumasaye nyawe hakoze ikurikiwe rewe rikibadi igicucu ndetse n'igihuyi nini impamvu amatwi yanjye adatoboye mu gace dutuyemo akaba amasaye habaye intambara iyo ntambara ikiba nibwo nari nkimara kuvuka nahise noroka kugira bataza kunyica ubwo mba ko nacitse ibyo kunca amatwi da niyo mpamvu mbona amatwi yanjye ari maze
baya se kandi nase bagutabaza urwembe ho gatoboka mazuru we barangiza baga cyangwa amasasu barasaga kabari ya gutobora na gutoboka ijisho uravuga ngo nguru masaye nyawe ikiganza ku masaye wonyawe ni iki harugabira wampa ubikase harugabira namba yese inzimwe tunampa yuzize oya ni byinshi cyane kuko iyi ni made in Rwanda zikorwa mu Rwanda batimuga we nakukemo gato nayo cyari cyari kizima made in Rwanda ko nyakurwane n'umwanda we urambaza icyo umundi wazibya aha leka ncheke da ariko nawe ubundi wowe barakumenijisha da kuko nta masaha mera gutse imenwa nande nabagutumye kosumuri byo byose iri kuvuga ko numva umushinwa wadatitera hamaga ayo magambo yose yavuga se kikanda zikari umunyarwanda aba no umushinwa muvugisha mu kinyarwanda pe katavuganya kuvuga iri dahiye ko nyako numvise mu mvuze ninde muno kurije kupaka sa faranga ko ari kubira abana ibyo abantu bakuru nkawe ninde wakohera ninyoko niso ibyo se birakureye bitande basa n'amaso bigira nje se nange banaje gupaga ninde so wakohereje waba waje wose ninde naze guswana mwanje zikoma abana ari abanyarwanda Oh my god. Okay, nkuko mwakomeje kubyumva uyu nguyu nawe ni umumasaye yaje gushinga business y'inkweto hano mu Rwanda. Murakoze. Kutavuga itangazo umuntu wese utemera kagace w'umunyamahanga arisa action man kusundi bavandi je twicare hanga abaye dif abo Murakoze. Murabona ko ari nge mushitse mukuru mwari mutegereje nkange watumije aba bantu. Namwe murabona ko mutara abantu. Twabwira MC wacu akabanza akabakira akatubwira n'ibihugu baje bahagarariye. Murakoze cyane. Aha. Twahera kuri wowe utubwira igihugu waje uhagarariye.